Kwiga Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some abanyeshuri bo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza, ndabasuhuje mbahaye ikaze mu isomo ry'uyu munsi kuri radio. Muri kumwe n'umwarimu wanyu Rita. Ndabasaba kuza gutega amatwi mwitonze amabwiriza ndajya mbaha. Muriteguye? Muri abana beza, reka dutangire. None se muribuka umutwe w'umwandiko twasomye mu isomo riheruka? Ngaho bwira umuntu muri kumwe umutwe w'umwandiko twize. Niba uri wenyine, uvuge mu ijwi riranguruye umutwe w'umwandiko twasomye mu isomo riheruka. Murakoze cyane. Umwandiko twasomye ni Ntama na Nyambo. Ninde watwibutse icy'umwandiko Ntama na Nyambo watwigishije? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe isomo twakuye mu mwandiko Ntama na Nyambo. Cyangwa niba uri wenyine, iri somo rivuge mu ijwi riranguruye. Mu mwandiko Ntama na Nyambo twakuyemo isomo ryo kudacyocyorana na bagenzi bacu. Twakuyemo isomo kandi ko mu gihe ducitswe bikatubaho tugomba guca bugufi tugasaba imbabazi. Kwiga Ikinyarwanda. Babyeyi, umwandiko tugiye gusoma muri iki kiganiro uboneka mu gitabo cy'Ikinyarwanda cy'umunyeshuri cyo mu mwaka wa gatatu. Niba umwana ataragitahanye muhira, wagisanga kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning.reb.rw. Niba ubasha kugikuraho wakireba ukajya ku rupapuro rw'179 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumva aka karirimbo mugiye mwitegura. Soma mi umwanyu hagije kandi ukunda gusoma ufata neza ibitabo. Ababyeyi bamfashe, mwarimu na wamfashe, inkuru nziza mudusomera zidukundisha gusoma. Kandi iyo dusoma niko twunguka ubumenyi. Ngaho nimuduhe urubuga rwo gusoma. Abana muteza amatwi radio, uyu munsi tugiye gusoma umwandiko mushya witwa Kampire na bagenzi be. Kubafite ibitabo byanyu by'Ikinyarwanda ni murambure ku rupapuro rw'179 kugira ngo tuze kujyana. Abadafite ibitabo namwe mukomeze mukurikira uko nsoma kugira ngo bize kubafasha gusubiza neza ibibazo byo kumva umwandiko. Nkuko nari maze kubibabwira, umwandiko dusoma uyu munsi witwa Kampire na bagenzi be. Reka subire mu mutwe w'umwandiko wacu, Kampire na bagenzi be. Ngaho twese dufatanye tusubiriremo rimwe, Kampire na bagenzi be. Murakoze cyane. Ngaho nimureke twese twitegereze iyo shusho iri munsi y'umutwe w'umwandiko wacu. Murahabona iki?
nje ndahabona abanyeshuri barimo gukinira ku kibuga cy'ishuri. Hari umunyeshuri utunze mugenzi w'urutoki arasa nk'urakaye. Ndahabona kandi na mwarimu afashe ku rutugu rw'uwo batunze urutoki. Namwe se siko mwabibonye? None se mugendeye ku mutwe w'umwandiko wacu Kampire na bagenzi be, niyo shusho tumaze kuvuga iri mu mwandiko, muratekereza ku mwandiko wacu za kuvuga kuki? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe icyo utekereza ku mwandiko wacu za kuvugaho. Niba uri wenyine, uvuge mu ijwi riranguruye icyo utekereza ku mwandiko wacu za kuvugaho. Ni byiza cyane. Ntimuze rero kwibagirwa ibyo mwatekereje, kuko turaza kubigarukaho tumaze gusoma, turebe niba ko kuko mwabitekereje ariko byagenze mu mwandiko wacu. Ni ngiye urabanza gusoma. Mugenda abansoma kandi hari ibyo nza kwitaho cyane, kandi nshaka ko namwe muzajya mwitaho buri gihe yo musoma. Ndajya nsoma buri jambo neza uko ryanditse. Ndajya nkurikiranya neza amagambo agize interuro kugira ngo yumvikane neza. Ndajya soma nihuta, nduhuka aho biri ngombwa, ndetse nkoreshe n'amaranga mutima bitewe n'ibyo nsomye. Ngaho nimukurikira uko nsoma kugira ngo namwe muze gusoma neza nk'uko nabikoze. Kampire na bagenzi be. Kera habayeho umwana witwaga Kampire, agakunda gushyamirana cyane n'abandi. Igihe kimwe arimo gukina na bagenzi be, Manza musitaraho. Kampire ahita atonganya Manzi maze amubwira ko abikoze nkana. Ariko Manza akomeza kumusaba kureka intonganya kuko yamusitayeho atabishaka. Kampire yanze kumubabarira, akomeza kumutonganya ndetse ashaka kumukubita. Abandi banyeshuri babibonye bahagarika imikino yabo baza kubakiranura. Babwira Kampire ko gushyamirana ari intandaro y'amakimbirane mu bantu. Banamubwira ko guhora atonganya abandi atari umuco ugomba kumuranga. Muri ako kanya umwarimu yumva basakuza, aza kureba ikibaye. Ahageze abaza impamvu basakuza cyane, abanyeshuri bamusobanurira uko byagenze. Nuko umwarimu wabo arabunga, anababwira ko bagomba kwirinda ubushyamirane. Kampire yumva impanuro, ababarira Manzi, aniyemeza kutazongera gushyamirana n'abandi. Naho umwandiko wacu urangiriye. Kwiga Ikinyarwanda. Abana, mwakurikiye uko nasomye? Nizere ko buri wese yakurikiye uko nasomye. Reka nongere nsubiremo inshuro ya kabiri. Ku bafite ibitabo, nimureke noneho tugendere hamwe dusoma. Abadafite ibitabo namwe mukomeze mukurikira uko nsoma kugira ngo namwe muzajye musoma neza mu gihe mufite ibyo musoma. Kampire na bagenzi be. Kera habayeho umwana witwaga Kampire, agakunda gushyamirana cyane n'abandi. Igihe kimwe arimo gukina na bagenzi be, Manza musitaraho. Kampire ahita atonganya Manzi maze amubwira ko abikoze nkana. Ariko Manza akomeza kumusaba kureka intonganya kuko yamusitayeho atabishaka. Kampire yanze kumubabarira, akomeza kumutonganya ndetse ashaka kumukubita. Abandi banyeshuri babibonye bahagarika imikino yabo baza kubakiranura. Babwira Kampire ko gushyamirana ari intandaro y'amakimbirane mu bantu. Banamubwira ko guhora atonganya abandi atari umuco ugomba kumuranga. Muri ako kanya umwarimu yumva basakuza, aza kureba ikibaye. Ahageze abaza impamvu basakuza cyane, abanyeshuri bamusobanurira uko byagenze. Nuko umwarimu wabo arabunga, anababwira ko bagomba kwirinda ubushyamirane. Kampire yumva impanuro, ababarira Manzi, aniyemeza kutazongera gushyamirana n'abandi. Naho umwandiko wacu urangiriye. Kwiga Ikinyarwanda. Abana muteze amatwi radio,
Muri uyu mwandiko tumaze gusoma harimo amagambo nshaka ko dusobanura kugira ngo bidufashe twese kurushaho kumva umwandiko wacu neza. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu. Ijambo rya mbere ni nkana. Reka ndisubiremo nkana. Ngaho twese turisubiriremo rimwe nkana. None se abana muzi icyo nkana bisobanura? Nkana bisobanura ku bushake. Reka ndikoreshe mu nteruro. Tujye twirinda gukosereza bagenzi bacu nkana. Bisobanuye ngo tujye twirinda gukosereza bagenzi bacu tubishaka. Abana, ngaho namwe nimukore interuro mukoresha ijambo nkana, maze iyo nteruro muyibwira umuntu muri kumwe. Niba uri wenyine, interuro yawe uyivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Nimutega amatwi twiga ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni arabunga. Reka ndisubiremo arabunga. Ngaho twese turisubiriremo hamwe arabunga. None se muzi icyo arabunga bishatse kuvuga? Arabunga bisobanura arongera arabahuza babana neza. Ngaho nimutega amatwi imbaho urugero rw'interuro irimo ijambo arabunga. Maria na Yohani baratonganye ku ishuri maze umwarimu wabo arabunga. Abana, ese namwe mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo arabunga? Ngaho nimuyikore muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Niba uri wenyine, interuro yawe uyivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Reka nongere mbasomere umwandiko. Uko nsoma ndashaka ko namwe mukomeza gukurikira kugira ngo muze kubasha gusubiza neza ibibazo nza kubabaza nyuma yo gusoma. Kampire na bagenzi be. Kera habayeho umwana witwaga Kampire agakunda gushyamirana cyane na bagenzi be. Igihe kimwe arimo gukina n'abanyeshuri bagenzi be Manza musitaraho. Kampire ahita atonganya Manzi maze amubwira ko abikoze nkana. Abana, muribuka igisobanuro cy'ijambo nkana? Kwabonye ko nkana bisobanura ku bushake. Ni ukuvuga ko Kampire yatonganyaga Manzi avuga ko amusitayeho ku bushake. Nimureke dukomeze dusome. Ariko Manzi akomeza kumusaba kureka intonganya kuko yamusitayeho atabishaka. Kampire yanze kumubabarira, akomeza kumutonganya ndetse ashaka no kumukubita. Abandi banyeshuri babibonye bahagarika imikino yabo baza kubakiranura. Babwira Kampire ko gushyamirana ari intandaro y'amakimbirane mu bantu. Banamubwira ko guhora atonganya abandi atari umuco ugomba kumuranga. Muri ako kanya umwarimu yumva basakuza aza kureba ikibaye. Ahageze abaza impamvu basakuza cyane, abanyeshuri bamusobanurira uko byagenze. Nuko umwarimu wabo arabunga anababwira ko bagomba kwirinda ubushyamirane. Bana, muribuka igisobanuro cy'ijambo arabunga? Arabunga bisobanura arongera arabahuza babana neza. Nuko uvuga ko umwarimu wabo yongeye agahuza Kampire na Manzi basaba n'imbabazi babana neza. Kampire yumva impanuro ababarira Manzi aniyemeza kutazongera gushyamirana n'abandi. Ni
Namuteza amatwi radio umwandiko dusomye wabashimishije ese muribuka ibyo mwari mwatekereje umwandiko uza kuvugaho mbere yuko dutangira kusoma none se mwasanze ibyo mwari mwatekereje bihura n'ibyo twasomye mu mwandiko wacu Deka turebe niba twumvise neza uko byagenze mu mwandiko wacu dusubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo ninde wavuzwe mu mwandiko wakundaga gushyamirana n'abandi. Reka nkisubiremo ninde wavuzwe mu mwandiko wakundaga gushyamirana n'abandi. Niba wibuka igisubizo ngaho kibwira umuntu muri kumwe. Niba nta wundi muntu muri kumwe Uvuga igisubizo mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Uwavuzwe mu mwandiko wakundaga gushyamirana n'abandi ni Kampire. Ngaho nimutega amatwi imbabazi ikibazo cya kabiri. Kampire atonganya manzi byari bigenze bite? Reka nkibasubiriremo. Kampire atonganya manzi byari bigenze bite ngaho bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe cyangwa niba uri wenyine uvuga igisubizo mu ijwi riranguruye murakoze Kampire atonganya manzi yaramusitayeho bakina Ngaho reka mbabaze ikibazo cya gatatu. Umwarimu amaze kubunga, Kampire na Manzi yababwiye iki? Reka nkisubiremo. Umwarimu amaze kubunga, Kampire na Manzi yababwiye iki? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe cyangwa niba uri wenyine, uvuga igisubizo mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Umwarimu amaze kubunga Kampire na Manzi yababwiye ko bagomba kujya birinda ubushyamirane. Abana, ni irihe somo twakura muri uyu mwandiko twize uyu munsi? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe isomo ukuye mu mwandiko twasomye. Niba uri wenyine uvuge mu ijwi riranguruye isomo ukuye mu mwandiko twasomye. Ni byiza cyane. Mu mwandiko twize uyu munsi dukuremo isomo ryo kudashyamirana na bagenzi bacu. Dukuremo kandi isomo ryo gusaba imbabazi no kuzitanga kugira ngo tubane neza na bagenzi bacu. Twige Ikinyarwanda. Bana muteze amatwi radio. Byanshimishije cyane uyu munsi gusomera hamwe namwe umwandiko Kampire na bagenzi be. Mwabyishimiye namwe. Uyu mwandiko mukomeze musome ubwanyu kandi musomere nabo mubana mu rugo. Mukomeze kandi mukore imyitozo iri ku rupapuro rw'ijana na mirongo inani no ku rw'ijana na mirongo inani na rimwe. Niba udafite igitabo cy'Ikinyarwanda ubwira abo mubana umwandiko twasomye uyu munsi. Mukomeze kandi musome n'ibindi bitabo by'Ikinyarwanda biraha iwanyu mu rugo. Mu gihe muza gukora umwitozo wo gusoma, mugerageze gusoma amagambo n'interuro neza. Mugerageze kandi kwihuta no kuruhuka aho biri ngombwa. Babyeyi namwe turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira.
turabashishikariza kandi kuzakurikira andi masomo y'ikinyarwanda kuri radio. Nimumfashe dushimire UNICEF yaduhaye uburenganzira bwo gukoresha uturirimbo twiza mwumvise muri iki kiganiro. Mwakoze cyane kwigana natwe. Babyeyi, iri somo ry'ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rwa cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID somo menye. Kwiga Ikinyarwanda. Iki cyari kiganiro twiga ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID mumenye ku nkunga y'ikigo cy'abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.